bakurikiye Bitien TV uyu ni umwanya tubagezaho amakuru twabateguriye akaba agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Perezida Paul Kagame yasabye Dr. Jimmy Gasore wagizwe minisitiri w'ibikorwa remezo kutemera kubangamirwa na bagenzi be bakorana ngo bitume atuzuza inshingano ze. Umusaza Macumu François w'imyaka 75 y'amavuko atabazanye kuba Perezida wa Repubulika nyuma yo gusenyerwa imitungo yifite agaciro ka miliyoni zisaga 60 y'amafaranga y'u Rwanda ariko ntahabwe ingurane. Naho hanze y'u Rwanda muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo uwahoze ari Vice Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko Jean-Marc Kabundi yakatiwe imyaka 7 y'igifungo. Namakuru mugiye kugezwaho nanjye Latifa Vanigi ifitanyije na Ferdinand ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Amakuru tutahereho hano ubwo yagiranaga inda yakiraga indahiro ya Dr. Jimmy Gasore wagizwe minisitiri w'ibikorwa remezo Perezida Paul Kagame yamugiriye inama yo kuzaterwa ubwoba n'abantu bakora nabi. Yamusabye kuzakomeza kuba maso agakora akazi ke neza kandi akirinda guha umwanya abantu b'ingweza murongo badatanga umusaruro. Perezida Kagame yavuze ko ikibazo gikunze kubaho mu bayobozi ari uko utumye adakurikirana ngo arebe niba uwo yatumye yaratumitse. Ati umuntu ngo akore ibi nawe agatuma undi, watumye nawe agatuma undi, ubwo rero uwatumye mbere abagomba kurikirana ngo arebe ko abo yatumye batumitse. Yabwiye Dr. Gasore ko ahawe ububasha bwo kuyobora abantu kandi ko abantu agiye kuyobora batagomba kumutera ubwoba. Kagame yabwiye Minisitiri Dr. Jimmy Gasore ko abantu nk'abo yazajya abavuga bagashakirwa indi mirimo aho kugira ngo bamuvangire. Umukuru w'igihugu avuga ko u Rwanda rugeze rudakeneye abantu b'indangare bahora bavuga ko bibagiwe ko ibyo bintu bidakwiye. Dr. Jimmy Gasore ni umuhanga mu bugenge, akaba yaramaze igihe ari umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda ishami rya siyansi n'ikoranabuhanga. Muri kaminuza yigishaga ubumenyi n'imiterere y'ikirere atmospheric sciences, ibi akaba yarabiminujemo muri kaminuza yo muri Amerika yitwa Massachusetts Institute of Technology MIT muri Gashyantare 2018. Mu mwaka wa 2013 yahawe kuyobora ikigo cy'u Rwanda kiga imihindagurikire y'ikirere Rwanda Climate Observatory. Inshingano zacyo zikaba zirimo kurikirana hafi imiterere y'ikirere n'imihindagurikire yacyo, hakanareberwa hafi uko gihumana ndetse n'ibyakorwa ngo gike. Ikigo gisanzwe gikorana na ya kaminuza yizemo ya MIT mu mushinga wayo witwa Advanced Global Atmospheric Gases Experiment. Icyo kigo cyonyine gikorana na MIT muri Afurika kandi muri uwo mushinga gusa. Amakuru tutakomereze ku nkuru twabagejejeho y'abahinzi b'umuceri mu gishanga cya Cyunuzi ho mu burasirazuba bw'u Rwanda muri koperative ya Kopriki Cyunuzi, aho bavuga ko babangamiwe n'ubuyobozi bubi bwatumaga bahomba. Kuri ubu ikigo gishinzwe guteza imbere amakoperative mu Rwanda RCA kikaba cyarasuye aba banyamuryango nk'uko bivugwa n'umuyobozi w'iyi koperative, ndetse akaba yiteguye no kuva ku buyobozi mu kwezi gutaha kwa cumi. Inkuru irambuye na Remy Ngabonziza. Ni nyuma y'inkuru BTN TV twari twabagejejeho ya bamwe mu bahinzi b'umuceri bo mu gishanga cya Kinuzi giherere mu burasirazuba bw'u Rwanda ho mu karere ka Kirehe ndetse na Kangoma muri koperative ya Kopriki Kinuzi. Bavugaga yuko babangamiwe n'imiyoborere mibi ya perezida w'iyi koperative wayobozaga igitugu nk'uko babidutangarizaga. Nta wanze kuyobora ariko bagiye gufata imyanzuro, bagisha inama abahinzi yuko nibo bene ibihombo nk'ibyondo turimo. Ubu si ibyondo turimo, perezida vice perezida azi hano azi ingaruka yabyo, ariko umusaruro uzaboneka ategeke uko ashaka agene uko ashaka. Ubwo rero wasanga ni ibihombo gusa, baratugenzurira bakareba babona duhombye nyine, ubwo nibo babitugenera bakatuganiriza. Amaherezo nta kindi nyine nuko nitumara guhomba tuzabihagarika. Wakora ikindi gihe nka tuvugira ko koperative yacu itagenda neza kubera abayobozi barimo, kubera ko abahinzi ntabwo bafashwe neza kubera abaperezida, nta masoko abashakira umuceri, nukuza bakatugenera igiciro
ntabwo baduha ku giciro kigezwe n'ukumva ibyo byose ni ubuvugizi mwagenda mukatuvugira ko abahinzi bakandamizwa kubera ko nta soko ashaka hijya no hino ahubwo we ni ukuvuga ngo nta handi mwemereye kugurisha kereka ku Rwanda kwa nkubiri Perezida uriho ntabwo twamutoye kuko n'ikimenyimenyi ntabwo yari umuhinzi ahubwo yajemo nyuma aza ari umuntu batuzaniye ngo uje kudufasha guhindura imikorere y'ubuyobozi ngo bube bwagaragayeho ariko ntabwo yatowe n'abaturage ahubwo baje bashyira ibiseke imbere mu buryo bwo gutora turandika n'ikimenyimenyi ntibigize bemerera ko twashyiraho n'umuntu wareberera abaturage kuko hari abandi bantu bari muri competition nawe ntabwo bigize bemerera ko dushyiraho abantu baturebera bareka amatora kuko abo turi gutora ariko ari ukuri ubwo rero muri uko gusoma muri zo two dupapuro twabaga twashyizeho ntabwo byagaragaye ko yatsinze ahubwo uko bashaka ijwi kuri uwo bashaka kuriha niwe barihaga kuri ubu rero ntacyo yakemuye ahubwo twifuza cyane cyane ku kigendanye n'imicungire y'umutungo yana n'imicungire y'umutungo urebye n'ijisho rya koperative riri by'umwihariko nka koperative yasuwe na perezida wa repubulika akajya ibyo adusaba guhindura naho tugomba kuva naho tugomba kugera uyu munsi yuje ukareba imicungire yayo rwose yasubiye inyuma cyane ntabwo bimeze neza twaba twifuza rero kubyibura kandi impamvu yo kutamera neza irumvikana umucungamutungo hari ubu tuvugana nta kizamini cy'akazi yakoze ahubwo asa n'uwahawe impano aterekwaho kuko yarashanzwe yashinzwe ibintu by'ubucuruzi muri koperative byinjira n'ibisohoka reba rero kugira ngo umuntu ave kuri iyo nshingano y'ubucuruzi ajye kuba umucungamutungo uhagarariye umutungo ungana kuriya ntabwo rero ubona mu micungire ntabwo bimeze neza aha bakaba barakomezaga basaba ko hakagombye kubagira igikorwa kugiraga ngo imiyoborere mibi ikomeje kugaragazwa na perezida w'iyi koperative ishobore kuba yagirwa ku musozo twebwe icyo twifuza twumva cyakorwa nka koperative yasuwe n'umukuru w'igihugu akayisigira umugisha wa kibyeyi twifuza ko inzego zo hejuru apano turere kuko iyo turebye uturere ubona ko bamwe mu bagabo nk'umuyobozi w'akarere ka Ngoma umugabo ni perezida w'inama y'ubugenzuzi rero uwo kumubwira ngo naze adufashe kureba imicungire mibi ya koperative ntabwo yicunga kandi bigaragara yuko harimo bamwe bo muri mu muryango muri famiye rero harabaho izindi nzego zo hejuru zisumbuye zirenze ku turere zikaza zikadufasha gukemura ikibazo cy'imicungire mibi ya koperative twumva aribyo byadufasha kuko iyo turebye tubona irimo kugenda igira harinde mu kanka koperative yari imaze gukomera iri mu rwego rw'igihugu iza mu makoperative atanu ya mbere ni mu gihe kugeza ubwo twateguraga iyi nkuru ikigo gishinzwe guteza imbere mu Rwanda amakoperative RCA cyavugaga yuko kigiye kuba cyasura iyi koperative kikareba bimwe mu bibazo uruhuri iyi koperative ifite kuri ubu ngubu umuyobozi w'iyi koperative Bushereza François avuga yuko koko iki kigo gishinzwe guteza imbere mu Rwanda amakoperative cyabasuye ndetse ari n'umurongo kigiye gutanga mu minsi iri imbere ntabwo turabona raporo ariko muri rusange koperative yacu ihagaze neza ari mu micungire y'umutungo ari no mu miyoborere aho twumva dutegereje raporo yabo kuko bazayiduha muri iyi minsi kugira ngo RCA yaraje yazenguruka mu bahinzi bose ahenshi yarahageze kandi dufite inteko rusange mu kwezi gutaha kwa cumi nk'uko ziteganywa n'itegeko intumwa zabo zizagaragarizaho koperative ihagaze kugira ngo bakomeze bagire icyizere serivisi zose ziratangwa abaturage barabona abari bafite akarengane bararenganuwe tukaba twumva nta kibazo kindi kiri muri koperative ya kopurike cyose ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru amwe mu makuru twamenye niko kuri ubu ngubu uyu muyobozi w'iyi koperative Bushereza François agiye kuba yakwegura mu nteko iteganyijwe rusange muri uku kwezi kwa cumi Remi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Kirehe mu burasirazuba bw'u Rwanda makuru tubategurira haba harimo nibyaranze uyu munsi mu mateka uyu munsi akaba ari tariki ya 13 nzeri 2023 akaba ari umunsi wa 257 akaba hasigaye iminsi 190 kugira ngo uyu munsi uyu mwaka ubashe kuba warangira hari bimwe rero byaranze uyu munsi mu mateka
mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itatu na gatatu Elizabeth McCombs yabaye umugore wa mbere watorewe kujya mu nteko ishinga amategeko ya Nouvelle-Zélande. Igihe amatora y'inzibacyuho yabaga mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itatu na gatatu yarahanganye na James waje kugira amajwi mirongo itatu n'abiri naho McCombs agira ubwiganze bw'amajwi ibihumbi bibiri na magana atandatu bituma aba umugore wa mbere w'umudepite akaba rero aje gutanga imbwirwaruhame ye ya mbere muri Nzeri itariki makumyabiri n'icyenda. Mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na rimwe mu Bushinwa Mao Zedong wari umugaba mukuru w'ingabo wungirije yasimbuye Marshal Lin Biao yigarurira igihugu nyuma y'urupfu rwa Lin Biao. Uyu Lin yahunze Ubushinwa nyuma yo kunanirwa guhirika ubutegetsi hanyuma indege ye yakoze impanuka mu gitondo cy'uka cumi na gatatu Nzeri mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na rimwe muri Mongolia ihitana abari bayirimo bose nawe arimo. Mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani n'icyenda abarenga ibihumbi mirongo itatu baturutse mu bice bitandukanye by'umujyi wa Cape Town muri Afurika y'Epfo bakoze urugendo rwo gushyigikira amahoro n'ivangura no kwamagana ivangura rya apartheid. Aba bari bayobowe na Mayor Gordon Oliver, Arikisikopi Tutu, Reverend Frank Chikane, Mulana Farid Isaac, Alan Besak ndetse n'abandi banyamadini batandukanye. Ibi kandi byakozwe mu rwego rwo gusuzugura leta ririho ya Ion. Mu bihumbi bibiri n'umunani mu gihugu cy'Ubuhinde mujyi wa Delhi wibasiwe n'ibisasu byinshi bituma hapfa abagera kuri mirongo itatu hakomereka abagera ku ijana na mirongo itatu. Ibi ni ibisasu bitanu byashyizwe mu masoko ndetse n'ahandi hakorerwa ubucuruzi imbere mu gihugu. Igisasu rero cya mbere cyaturitse mu masaha saa kumi n'ebyiri z'umugoroba n'iminota irindwi, icya nyuma giturika saa kumi n'ebyiri n'iminota mirongo itatu n'umunani. Muri rusange abantu bagera kuri mirongo itatu na batatu barapfuye, abandi ijana na mirongo itatu barakomereka. Amakuru tutakomereze aho umusaza Macumu Francois w'imyaka mirongo irindwi n'itanu amavuko atabazanya kuba perezida wa repubulika ngo abe yamurenganura nyuma yo gusenyerwa imitungo ifite agaciro ka miliyoni mirongo itandatu z'amafaranga y'u Rwanda ariko ntahabwe ingurane mu gihe abo baturanye bo babonye ingurane ku mitungo yabo. Kuri ubu akaba arimo kurara hanze. Inkuru irambuye na Ndahiro Valence Papi. Ubu maze imyaka ine ntagira aho mba, ntagira hepfo no haruguru, mfashwa n'umuhisi n'umugenzi n'uwarunzi. Macumu Francois ni umusaza w'imyaka mirongo irindwi n'itanu y'amavuko. Kuri mikoro za BTN TV duhuriye mu mujyi rwagati, afite igipfurumba cy'impapuro nta rundi ruzinduko rwamuzanye, ahubwo arimo gutabaza avuga ko yakagombye gukorerwa ubuvugizi ngo abe yabasha kurenganurwa na nyakubahwa perezida wa repubulika, ngo kuko izindi nzego zose agejejeho ikibazo asanga abakomeye baramutanze imbere. Akarengana avuga yakorewe ngo nako kwamburwa imitungo ye, ahubwo ngo akizezwa ko azubakirwa inzu yo gutuzwamo mu gihe abo bari baturanye bimuwe bahawe ingurane ku mitungo yabo. Nawe we imitungo ye yari ifite igenagaciro rya miliyoni zisaga mirongo itandatu akabura n'igiceri cy'icumi cyo kuba yagura igitunguru. Igenagaciro nararikoresheje kandi hari abandi twari duturanye bahawe ingurane. Umwe ni uwitwa Kabarira, undi ni uwitwa Krizostomu. Abo bose bahawe ingurane kandi nari ifite ibyangombwa nk'ibyabo, ariko njye banga kunguranira. Mfite impapuro z'inkiko zitoye kashe mpuruza zerekana imitungo yanjye, ariko nari rukanse nagiye mu rwego mu nteko ishinga amategeko ndabibatekerereza, berekana ko ngomba guhabwa kurangirizwa imanza nkabona ibyanjye nk'uko amategeko abiteganya. Ngera no ku muvunyi nawe avuga yuko niyo banyubakira kuko banyitaga ngo ndi umukene utishoboye, nkaba nibaza ukuntu bavuga ko ntishoboye baza gusenya basanze iwanjye hari firigo mu nzu, hari televiziyo, hari saro, bakanshyira mu batindi ngo babakene batishoboye. Kandi naratojwe kwiyubaka no kugira ngo nigire imitungo yanjye nari maze kugeraho ikaba itaratumaga ngomba kuba umutindi wo kujya kubakirwa kandi abandi bahabwa ingurane. Nkabasaba yuko bampa ingurane
nkuko amategeko abiteganya ikwiye simve mu bandi kandi abandi barabonye ingurane ubwo mbonye ba mbuze uko mbigenza aho ngeze hose mbona ba ababiri inyuma ari uwo twaburanaga mukakabayiza Amina akaba abifashwamo n'ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi kugira ngo ibyo namutsindiye ntazabibona barakomeza ari wari na karere ubu nibo bampangayikishije batuma ngiye kuzapfura urupfu mutungo wanjye ufite igena gaciro rya miliyoni 61 n'ibihumbi 600 nandi hamwe na 5% bikaba biba miliyoni 64 n'ibihumbi 600 nandi ubwo nkabasaba yuko bampa iyo ngurane kuko yemewe n'amategeko Macumu Faranswa akomeza avuga ko yagerageje gukurikiranya kuwa Perezida wa Repubulika aho yabaga yasuye abaturage ngo ariko bakamukoma mu nkokora bakanga ko yabonana n'uyu mukuru w'igihugu ngo amugeze akababaro n'agahinda afite ubwo numvise ko nyakubahwa Perezida wa Repubulika azasura amajyepfo n'iburengerazuba nshaka impamba kugira ngo nzajye kumutekerereza akarengane kanjye ngeze mu karere ka Ruhango banga ko mbonana nawe njya mu karere ka Huye nabwo banga ko mbonana nawe njya Nyamagabe banga ko mbonana nawe ndavuga nti abangaba n'abari inyuma bo mu karere ka Kamonyi wankurikirana kugira ngo ntazabonana nawe ndavuga nti noneho bazajya mu burengerazuba nireka nzagende ndazabamvuye mu majyepfo n'ingere burengerazuba hari nzamubona ndagenda ngeze aho ngaho inyamasheke bahamagara abantu bafite ibibazo ndagenda mbabwira ibibazo byanjye mbabwira akarengane kanjye kuko bavugaga yuko ngushaka kubonana nawe abanza kwiyandikisha bamaze kumva ibibazo byanjye nibwo bambwiye ngo nicere hariya ubwo akiza njye badufungiye aho ngaho bambuza kubonana nawe abari baje muri delegation bamuherekeje bo ku muvunyi bambonye baravuga ngo ni ndorere ngo nincheceke ngo hasigaye ngo ikibazo bagiye kugikurikirana bampesha ingurane yanjye ubwo navuyeyo ntekereza nibona ko bagiye kubinkorera nsubira ku muvunyi noneho ngiye kubona mbona yohereje umuvunyi wungirije ngo aze ngo arebe ikibazo cyanjye ahageze ku karere ka Kamonyi bajya mu nama barampeza bamaze kumpeza abaza kumpamagara nyuma barangije yabo barampamagara ngo impamvu ngo tutago ngo ni kuki mudahuye umugabo ingurane nk'uko yabidusabye umuvunyi yabazaga meya wa karere arasubiza ngo impamvu tutamuhaye ingurane ngo nuko ngo nta cyangombwa yari afite cyo kubaka ndababwira nti cyangombwa cyo kubaka n'ibyangombwa byose nabitanze muri dosiye dore no muri kopi birimo bigaragaza ko babibonye nino ndagira ngo mumpe ingurane kuko ibyangombwa nabitanze mu rukiko rurabyemera kandi dunterera rwanzura ko nsinze ibyo byangombwa birufite ninone ni ibyo byangombwa musaba n'urukiko nabihaye ngo noneho ngo genda ngo uzajya mu rukiko ngo ubizane njya muri grefu z'inkiko ndababaza nti ibyangombwa byanjye byo nabahaye biri heye banyereka abavoka bagiye baza barabiterura nigeze ntanga mu rukiko batigeze bamburanira babaza ukuntu batanze ibyangombwa natanze byanjye byose mu rukiko bakabiha abantu bategeze bamburanira nzana kubona noneho ngo nibarwa y'inyandiko y'uwo gitifu umurenge wa Runda bita Christina Nyirandayisabye nawe yanditse avanamo ya yindi yari yaranyambuye kera ngitangira imanza nawe akaba yarayivanyemo muri dosiye akaba yarayijyanye nawe yarayirigise ubwo rero ibyo byose bakaba barabivanyemo kugira ngo ntazabona naho mpera naburana nagira gute ariko kopi zihabaye itegeko ndazifite ubu nizo ndi kwangarana icyo nasabaga ni nyakubahwa Perezida wa Repubulika si ubwa mbere aturenganura si ubwa mbere andenganura ahamvanye hakomeye na n'ubu nkaba nizera ko ntahangazahamvanye iba bigaragaje mu gihe itegeko riteganya ko umutungo w'umuntu ari navogerwa kandi mu gihe yimuwe yakagombye guhabwa ingurane kandi ikwiriye hakibazwa icyagendeweho
uyu musaza akomeza gusiragizwa mu gihe kingana n'imyaka itatu adafite harambi ku musaya bikakuyobera. Ubwo macumu Faranswa azabahojejwa amarira cyangwa se akagira urundi rwego rugira icyo rutangaza ku bijyanye n'icyo rugiye kumufasha, tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi. Naha rero tugereje umusozo w'amakuru twari twabateguriye. Nshimira mwese twabanye kuva aya makuru yatangira. Reka rero nshimire arabwira ko gahunda y'indi y'amakuru ari mu kanya ku isaha y'isaa tatu z'umugoroba. Mwari kumwe nanjye Latifa Banege, ndi kumwe na Ferdinand. Mugire ibihe byiza.